Mbega ngo ndishima ndi kumwe nawe, bimeze ute se? Ni sawa. Nta nari ngukumbuye, mbega byiza. Cyakwerekanye. Mbaye nkubwire, nta ndose ndi buze guhura n'umuntu urenze, ariko umenya ari wowe. Yego. Nari ngukumbuye nyine mwana, bimeze ute? Nanjye nari ngukumbuye cyane. Urazi aha, mba nkubwire, umwana mwiza, turamutse turi kumwe ibintu byagenda neza. Ntubona narabuze mu buzima. Halo? Naho ubundi mwana nta kibazo. Ibindi Ndimo byose. ndakumva rwose. Iyo modoka ihirimye ubwihirimye mwanya ki? Oya, uwo mucanga mushatse mwawuzamura mukawushyira ruguru y'imboga. Wikwita ku by'uwo muntu. Urabizi se ahubwo ni kubona. Oya da, none se umbwiye ko Bill Gates araza muri kiriya cyumweru? None natumiye Haruna Masike ngo azaze mu bukwe tugire ibyo twakuzuza. Ahubwo ataraza mu cyumweru gitaha. Uretse mbanze mvugane n'abakiriya mbonye hano. Reka ndebe. Ibiki? Mama yangu. Hari ibintu nari ndi gushaka kubabaza. Game over. Tutagiye muri byinshi ngo tuzenguruke, tujye muri makeya, tujye muri menshi, tunyure hirya no hino, tujye no hirya. Ndavuga ati umutima mwiza nkwiye gusenga n'umutima mwiza nkuye muri kiliziya, batwigishije ijambo ryo kuvuga ko umuntu udakwiye kumubwira nabi, sibyo? Cyangwa se ngo umusebye mu bandi, ube wamusebya ku bandi bantu, bibe byatuma agira ipfunwe, sibyo? Niba mwagiranye ibibazo mubirangizanye we nande nawe, amena. Nibyo Yesu adusaba. Hanyuma kugira ngo bigende icyo uri gushaka, ugamije iki? Nka bya bitanu byanjye. Bitanu? Yakubikije bitanu. Yarabimbikije ariko ryarira. Narakubikije, narakugujije. Nta Ariko nubwo- kuki abantu umuntu abagirira neza mukumva ko bigize ibyo bintu byamunaniye? Mwagiye mugabanya kwirengagiza, njye nta 10,000 naguhaye inyuma yaho. Ibihe 10,000? Bya Ushaka 10,000. kwifata imbere y'umukobwa? Ahubwo se- Emera ibyo bitanu. Ayo madeni yanyu ntimwari kujya kuyavugira hirya. Reka rero nkubwire, uyu nguyu uzi ikibazo abana nacyo, uzi ko mu mutwe yaramugaye Abana ibintu byose. n'ubumuga. Abana n'ubumuga. Hari ikibazo se? Nanone nta kibazo rwose. Nyamara reka nkubwire, uza kunguza byari bimeze neza, wari ufite agahinda, ntiwagiye ugakemura serivisi. Ureba uyu rero abana n'ikibazo. Mu rwego rero rwo kutankura muri Yesu, sibyo, ndi kugira ngo umfashe umpe ya mafaranga yanjye, kandi ntitwirirwe tujya hirya ngo ntitugire gute, kubera n'ibintu mbwiye n'agapira kanjye uhita ukampa nkajyane ukangiriye nta kibazo. Nk'uyu uyu nguyu abana n'ikibazo, ahubwo ntidushaka Yego, ukuntu mfite ikibazo cyo gutiza None umuntu se nkawe. ikibazo ku buryo yamenya ko yagutije umupira, ni ukumva Mama yaba afite yangu. ikibazo bwose. Buretse Oya, gato. njyewe mfite ikibazo cyo kuba natiza abantu nk'aba Hello? bakanjyana Game over. amafaranga. Umva, mpamagarira polisi. Kwenye uwanja wake kaingia sasa. Mbwirira polisi yihute. Game Nkawe nibyo nakubwiraga. Oya, polisi se ufite Oya, nkurahaye ufite amaboko, ahubwo ni n'ubushobozi wowe bwo ufite ikibazo. Ikihe kibazo se kandi? Yego. Ikibazo cyo kugutiza Nibyo imyenda namubwira. y'abandi ntiwitarure. Gute se mwana, ko uyu ni umupira wanjye wose, uri kubona ngo uduha, uri kubona ngo ntandusha ubushobozi, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, amafaranga. Ngwino nkubwire. Gute? Wakurusha ubushobozi akayakukuza. Gute? Ngwino nkubwire. Gute ari? Genda babanze Wowe mva bakunungike. Man, nawe biriya nta kuntu byari ngombwa man kujya kunyishyuriza imbere y'umukobwa. Man, wajya ugabanya ubugori. Oya, reka tubyumvikane, sibyo? Tutagiye muri make kugira ngo tujye muri mwe. Genda. Njyewe wa mukobwa ndamubonye, ndamukunda. Gute Urumva? se? Ni uwawe. Ibyo bitanu bigumane, njye njyana uriya mukobwa. Oya mwana, wabaye idage man. Ntacyo nyine, ni idade, arega nawe byakubaho. Genda. Ushobora gukunda. Ariko man, reka nkubwire, uzi ikintu cyabiteye? Wakuriye iwanyu mu cyaro, Umva ntuzi rero, gutwara umva nkubwire, umukobwa mu umva bwenge. nkubwire. Amafaranga ugiye kuyajyana, sibyo? N'umupira uwujyane, ureke muterete. Uri uwa fake man, uri uwa fake, uri uwa Wemera, emera. Ganda. Wese kari. Ibiki se? Aho tugende. Genda sha. Ntidutinde. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Bimeze gute se? Ni sawa. Wari uriye se ku munsi wose nagushatse nkakubura? Nari ndi mu rugo ariko. Nagushatse mbura aho warengeye. Nari mpari. None se ko uhagaze aho utegereje iki? Hari umuntu ntegereje gato agiye hano hirya. Reka umuntu se twigendera ahubwo, cyangwa sha wagarutse muri ba basore. Reka mpamagare papa. Mbabarira ni ukuri, ubu ko ubizi koko, uzi ko najya muri ba basore koko? Ko ubizi, uzi ko najya mu basore? Ntabwo waba ngo wumva bibiri nyine, ku buryo ntaraza kubwira papa ko wagiye muri Bibiri ba by'iki basore. se wamacuho? Uwo tugende ndabiguha bibiri, ndabiguha. None se wagize ngo njye simuhamagara? Tugende mani, igihe uri kubujajwa jya uba umuntu w'umugabo. Ibyo bibiri nyine. Tugende ndabiguha, amafaranga ntiyabuze. Tugende ariko umenye ko tugende. Tugende mwana. Ibyo bibiri. Mama yangu. Game over.